Ikaze Bible turi kumwe. Iyi ni Shine with Scripture. Nizere ko mumeze neza, nizere ko muri kugira ibihe byiza. Bible mugize umuryango hano. Mu rubyiruko rwo mu Bible turi kumwe. Wakora iki ngo ucike ku ngeso yo kwikinisha? Bibiliya ntacyo itazadukorera kabisa. Wakora iki ngo ucike ku ngeso yo kwikinisha? Iyi ngingo tugiye kuganiraho uyu munsi. Ikintu cyose Bibiliya igira ikintu kivugaho. Ikintu cyose abantu bashobora guhura nacyo Bibiliya igira ikintu kivugaho. Ni ukuvuga ngo nta nama n'imwe ku kibazo icyo ari cyo cyose duhana gipfa kuba ari icya hano ku isi gusa. Nta kibazo na kimwe dushobora gushakira inama muri Bibiliya ngo tuzibure. Rero niyo mpamvu tuganira ku ngingo zose hano kuri Shine with Scripture. Ni ibigamije kudufasha kugira ngo turinde impano y'agaciro twahawe y'ubuzima, ariko nanone tugira ibyishimo kuko iyo ufite ubuzima bwiza urishima. Rero ibi ni ibintu birinda abantu muri rusange tuba turi kwiga, kandi ni ibintu bishobora kutugirira akamaro muri rusange uko tugenda tubishyira mu bikorwa. Hari ababishyize mu bikorwa bibugirira akamaro kuki twe tutabigerageza. Reka rero duhita twinjira muri iyi ngingo. Credit kuri Leta muri Jehova, turaza gukura ibitekerezo ahandi, ariko ingingo iri buze kudufasha yanditswe nabo kuri Jean-Akadomo yanditswe nabo kabisa. Irimo inama z'icyo twakora ngo ducike ku ngeso yo kwikinisha. Hano ntabwo turi buze gutanga inama za kiganga, oya, turaza gutanga inama zishingiye ku mahame yo muri Bible. Noneho gahunda ibe iyo gutangira sasa gushyira mu bikorwa ukuntu izo gahunda zimeze. Hari umwe mu bavuga muri iyi ngingo witwa Louise, yaravuze ngo ndatangiye kwikinisha mfite imyaka 8. Nyuma naje kumenya uko Imana ibibona. Iyo nongeraga kubikora numvaga mbabaye cyane. Nayibazaga nti ubu kuko Imana yakunda umuntu umeze nkanjye? Birashoboka ko nawe ushobora kuba umeze nka Louise. Ushobora kuba waratangiye kwikinisha uri muto, wenda ukaza kumenya ko Imana ibyanga, ariko uyu munsi ukajya ucikwa ukongera ukabikora. Iyi ngingo ni iyawe rero. Ntabwo turi buze kuvuga ibintu bidashoboka, turaza kuvuga ibintu umuntu ashobora gukora, sibyo? Imana ntabwo ishobora kugusaba gukora ikintu utashobora. Niyo mpamvu icyo wakora kugira ngo ucike ku ngeso yo kwikinisha, ntabwo turi buzane ibintu byo hejuru by'ikirenga, oya. Turaza kukubwira imbogamizi uzahura nazo mu gihe uri buze kuba utega amatwi, uraza kuzibona. Kandi izo mbogamizi uko uzahura nazo igihe uzaba uri kuva muri ibi bintu, igihe uzaba uri gucika kuri ingeso yo kwikinisha. Ko tubizeranyeho, tunabizi neza twese ko kwikinisha ari bibi. Ni bibi. Ni bibi rwose, bigira ingaruka mbi. Reka duhite twinjira rero. Ubundi iyo ugeze mu gihe cy'amabyiruka, irari ry'ibitsina riba rishobora kwiyongera cyane. Ibyo ni ibintu bisanzwe niko imibiri yacu ikoze. Ibyo rero bishobora gutuma ugira akamenyero ko kwikinisha. Kwikinisha turi kuvuga aha ni iki bisobanura kandi ni iki bidasobanura. Kwikinisha ntibigomba kwitiranywa n'irari ry'ibitsina ryizana. Urugero, umusore ushobora gukanguka agasanga igitsina cye cyafashe umurego, cyangwa akiroteraho nijoro. Ibyo ntabwo ari ukwikinisha. Nanone hari abakobwa bashobora kumva bafite irari ry'ibitsina ryizanye, cyane cyane mbere yo kujya mu mihango cyangwa nyuma yo kubivamo. Ibyo ntabwo ari ukwikinisha. Kwikinisha turi kuvuga bikubiyemo gukinisha igitsina ugamije guhaza irari ry'ibitsina. Reka nongere mbisubiremo. Ibi bikubiyemo gukinisha igitsina ugamije guhaza irari ry'ibitsina. Icyo ni cyo bita kwikinisha. Rero iyo umuntu ageze mu gihe cy'amabyiruka, iryo rari rishobora kwiyongera. Umuntu agatangira kugira akamenyero ko kwikinisha, akavuga ati aho kugira ngo njye hanze nsambane, reka njye nirangiriza ibyanjye hano. Bizandinda kurwara, bizandinda kugira gute. Ushobora kumva nta kintu bitwaye. Hari na benshi bashobora kubyumva gutyo. Kandi koko ushobora kuba nta n'umuntu uzi ibyagize icyo bitwara. Cyakora hari impamvu zifatika zagombye gutuma wirinda iyo ngeso.
impamvu ya mbere igomba gutuma ubyirinda. Rambura mu Bakolosayi turebe iyo ariyo. Abakolosayi igice cya 3 umurongo wa 5. Koresha Bible yawe iri muri telefone cyangwa isanzwe, hanyuma urambure kuri icyo cyanditswe kera turebe ukuntu kivuga. Abakolosayi igice cya 3 umurongo wa 5. Ngo kubw'ibyo rero mwice ingingo z'imibiri yanyu zo ku isi ku birebana n'ubusambanyi, ibikorwa by'umwanda, irari ry'ibitsina, ibyifuzo byangiza no kurarikira, ari byo gusenga ibigirwamana. Wumvise? Ugomba kwica ingingo z'umubiri wawe ku birebana n'irari ry'ibitsina. Murabizi ko Bibiliya itubuza ubusambanyi. Kwikinisha rero ntabwo bituma ureka ubusambanyi, ntabwo bituma irari ry'ubusambanyi rigabanuka. Oya, ahubwo bituma ryiyongera. Ubwo rero ugomba kureka kwikinisha kugira ngo uhunge ubusambanyi nk'uko Imana ibidusaba. Nta muntu wifuza kugira umugore wiyandaritse. Nta mugore wifuza kugira umugabo wigize imfizi y'akarere. Ibyo bishoboka se kubera iki? Bishoboka kubera ko umuntu yubahirije amategeko y'Imana akirinda ubusambanyi. Sibyo? Erega nubwo twaba tutazi amategeko y'Imana, ariko iyo ikintu iyo ari kibi kiba ari kibi, umuntu aba abyumva ko ari kibi. Nta n'umuntu urinze kubimubwira. Iyo ikintu ari cyiza umuntu aba yumva ari cyiza. Ubwo rero muri rusange iyo ni impamvu ya mbere Bibiliya igushishikariza kwica ingingo z'umubiri wawe ku birebana n'irari ry'ibitsina. Kubera iki? Kubera ko ushaka kwirinda ubusambanyi. Kandi kwikinisha nta kindi bikuzanira usibye kongerera iryo rari. Ubusambanyi bugahita bikugora kubwirinda. Nanone buriya umuntu yikinisha usibye kongera irari ry'ibitsina bimuganisha no ku busambanyi, bikazatuma yitwa umukobwa utagira umuco cyangwa se akitwa umugabo uri aho ngaho. Hari n'ikindi kintu ukwiriye kuzirikana. Kwikinisha bituma umuntu agira akamenyero ko kwita ku nyungu ze gusa. Urugero, buriya umuntu yikinisha aba yatwawe n'uburyo yumva umubiri uguwe neza. Ibyo ngira ngo hari biranumvikana. Iyo umuntu yikinisha ibyo aba ashaka ni ibyo ku giti cye. Ukita ku nyungu zawe gusa, nibyo ukwiriye kwikunda. Ariko tuba muri sosiyete, tuba mu muryango wa kimuntu, sibyo? Ugomba no gufasha abandi no kwita ku nyungu z'abandi. Ntabwo ugomba kwita ku nyungu zawe gusa. Niyo mpamvu turi benshi ku isi, Imana itugezeho mu muntu umwe no kugira ngo tubane. Iyo ufite rero akamenyero ko kwikinisha, biragenda bikagira n'ingaruka hanze. Kuko ubu umuntu wikunda birenze urugero. Ukita ku nyungu zawe gusa, ibintu bitarimo inyungu zawe wapi. Ibyo rero bituma sosiyete kuyibamo bikugora. Icya kabiri, kwikinisha bituma umuntu abona aho badahuje igitsina nk'ibikinisho cyangwa ibikoresho byo guhaza irari rye. Iyo urebye umukobwa ubona nk'igikinisho cyo guhaza irari ryawe. Ibyo biranagukurikirana n'igihe uzashaka umugore. Ntabwo ushaka umugore ahubwo ushaka igikinisho cy'imibonano mpuzabitsina cyangwa se cyo guhaza irari ryawe. Ibyo bintu rero ni bibi kuko urumva biba byarakwishe mu mutwe. Bikwica mu mutwe. Dore rero ikintu cya gatatu ukwiriye kuzirikana. Kubera ko kwikinisha bituma umuntu arangwa n'ubwikunde, bishobora gutuma atanyurwa n'imibonano mpuzabitsina igihe azaba yarashatse. Kubera ko ntabwo ashobora kugeraho wowe wigerera. Ibi bintu ni bibi kubera ko mujya mwumva ko hari umugabo n'umugore bamara ko gukora imibonano mpuzabitsina, wa wundi wamenyereye kwikinisha yarangiza akajya kwikinisha kandi amaze gukora imibonano mpuzabitsina n'umugore we cyangwa umugabo we. Kubera iki? Kwikinisha ni bibi cyane. Ubundi Imana ukuntu yakoze ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina, guhaza irari ry'ibitsina, hari ukuntu yabyesitaye mu bwonko, haba ubw'umugore cyangwa ubw'umugabo. Iyo rero abantu babiri bari gukorana imibonano mpuzabitsina, ni igikorwa ngirana.
ni igikorwa umugabo yifatanyamo n'umugore akifatanyamo, bombi bagafatanya kugira ngo buri wese aze kubasha gukuramo ibyishimo akurikije uko aremwe. Niba ari umugore akurikije uko aremwe, niba ari umugabo nawe akurikije uko aremwe. Icyo gikorwa rero cyifatanyamo n'abo bantu babiri. Iyo uhaze irari ry'ibitsina wowe ku giti cyawe, ubwo urumva tayari wanyuranyije n'ukuntu Imana yabikoze. Abantu bazi iby'amashanyarazi, hari ibyo bita circuit cyangwa circuit. Uriya kuriya kuntu inzu iba yensitaye, kuriya kuntu uruganda ruba rwensitaye amashanyarazi, biriya nibyo bita circuit cyangwa circuit, sibyo? Noneho iyo habayeho ikibazo, hahandi ibintu biba bishobora gushya, haba habayeho icyo bita short circuit. Icyo bita short circuit. Rero iyo wowe utangiye guhaza irari ry'ibitsina, nta wundi muntu muri kumwe kandi harateganyijwe ko bagomba kuza umuntu, ubwonko ikintu bugukoreye buhita bukora short circuit. Niyo mpamvu niyo ukoze imibonano mpuzabitsina ntiguhaza, kuko tayari hamaze kuba short circuit mu bwonko bwawe. Ibyo bintu ni bibi, sinzi n'ahantu wazabigarurira. Bireke rwose aho biva bikagera. Niyo mpamvu turi kuganira kuri iyi ngingo, ni ukugira ngo bireke. Turaza kureba wenda ukuntu ushobora kubireka. Rwose ntugatume iyo short circuit iba mu bwonko bwawe. Kandi ubwonko buriya ari ikintu kigoye. Buriya imyaka umaze ubikora ni nazo mbaraga bigutwara kugira ngo ubivemo. Kandi buriya kwikinisha ashobora bitwara n'imbaraga nyinshi. Ubwonko buravunika pe, buravunika. Bukora hababi, bukoraho uwo mwagombaga kuba muri kumwe akora, bikanakora no kureba ku giti cyawe. Ibyo iyo ubitekereje imitsi y'umugongo yaturika, warwara stroke kabisa. Niyo mpamvu kwikinisha bigira ingaruka z'igihe kirekire. Aho kugira ngo wikinishe wimare irari ry'ibitsina rikubuza amahwemo, jya wihatira kugira umuco ugaragara mu Batesalonike ba mbere igice cya 4 umurongo wa 4 n'uwa 5. Harambure rwose ndagutegereza uhagere. Abatesalonike ba mbere igice cya 4 umurongo wa 4 n'uwa 5. Kandi nihuta uhagarike video kugira ngo ubanze uhagere. Tesalonike ba mbere igice cya 4 umurongo wa 4 n'uwa 5. Aravuga ngo kandi buri wese muri mwe akamenya gutegeka umubiri we afite ukwera n'icyubahiro, adatwarwa n'irari ry'ibitsina n'iry'abanyamahanga batazi Imana bagira. Aho kwikinisha kugira ngo wimare irari ry'ibitsina rikubuza amahwemo, ihatire kugira umuco wo kwifata. Umenye gutegeka umubiri wawe ufite ukwera n'icyubahiro, udatwarwa n'irari n'iry'abanyamahanga batazi Imana bagira. Uti byarananiye rwose, ndakumva. Nta nubwo ndi hano ngo gucira urubanza, rwose ndakumva. Niba byarakunaniye ndakumva, ariko se ibi ninde uri kubigutegeka? Ni Imana twabonye ko yitwa Yehova. Nizere ko ibyo ngibyo nta muntu ukibihura naho, si byose? Twabonye ko izina ry'Imana yitwa Yehova. Iyo Mana yakuremye irakuzi. None se Yehova yagutegeka gukora ibintu udashoboye kandi ari wowe ukoremye yakuzi? Agutegeka gukora ibintu kubera ko azi ko ubishoboye. Rero no kuvuga ngo byarakunaniye ariko wabishobora. Ni nayo mpamvu turi kuganira ku kuntu wabishobora. Ariko ikintu cya mbere ukwiriye kubanza kumenya ni uko wabishobora. Ushobora nawe kugira umuco wo kwifata. Kuki njye nabishoboye, kuki uriya bishobora, kuki uriya bishobora? Nawe wabishobora. Kandi mu wabishobora uyu munsi
bamwe bari bameze nkawe cyangwa ushobora no gusanga bari munsi yawe, bari bagaheza mu bijyanye no gukora ingeso yo kwikinisha, ariko barabishoboye, nawe wabishobora. Kugira ngo ubigereho rero, Bibiliya ikugira inama yo kwirinda ibintu bishobora gutuma ugira irari ry'ibitsina. Buriya mu Bible turi kumwe, ibintu ugaburira ubwonko bwawe bigira ingaruka ku bijyanye n'ukuntu wifata mu mibonano mpuzabitsina no guhaza irari ry'ibitsina. Rambura mu Migani igice cya 5:8 n'uw'icyenda tuhasome turebe ikintu ukwiriye kwitondera ku bijyanye n'ibyo ugaburira ubwonko bwawe, ndetse n'ibindi bintu ushobora kwirinda byatuma utagira irari ry'ibitsina. Imigani igice cya 5:8-9, icyo cyanditswe kera rwose kiraza kugufasha. Haravuga ngo umugendere kure kandi ntukegere umuryango w'inzu ye, kugira ngo icyubahiro cyawe utagiha abandi n'imyaka y'ubuzima bwawe ukayigurana ibintu byangiza. Uyu ni umugore w'indaya cyangwa se umugore w'iyandarika, ngo ujye umugendera kure kandi ntukegere umuryango w'inzu ye. Nawe uri kugira ngo ucike ku ngeso yo kwikinisha, ariko uri kururu kuri abo bantu n'imiryango yabo y'abo bantu biyandarika, abo bantu bavuga amagambo yerekeza kuri ibyo bintu. Nta kintu ibyo bishobora kugufasha, kuko birangira icyubahiro cyawe ugihaye abandi n'imyaka y'ubuzima bwawe ukayigurana n'ibintu byangiza. Rero niba ushaka kugira umuco wo kwifata ku bijyanye n'imibonano mpuzabitsina ukirinda ingeso yo kwikinisha, irinda ibintu bishobora gutuma ugira irari ry'ibitsina, zibe filime, zibe kuba uri kumwe n'abo bantu, cyangwa se wirirwa ugendagenda impande y'izo nzu. Mu bundi buryo abantu muba muri kumwe, ibyo ureba ibyo byose bishobora gutuma ugira irari ry'ibitsina cyangwa nturigire. None se niba warabaswe mu buryo bukabije n'iyo ngeso yo kwikinisha, urabigenza ute? Tewe byarambase, nanjye mbikora ntabishaka, byarambase nshiduka, nyine umubiri urahatiriza nkabikora, umbuza amahoro. Ushobora kuba waragerageje gucika kuri iyo ngeso kubera ko uzi ko ari mbi koko, kandi abantu benshi baba baragerageje, ariko bikanga bikakunanira. Ushobora kuba unavuga uti nta garuriro, ariko nk'uko twabibonye Imana ntiyagusaba ikintu utashobora gukora. Ushobora gukomeza kwensisita ukavuga uti amahame y'Imana aragoye, ntabwo nabishobora pe. Hari umuhungu witwa Pedro, nawe yumvaga ari uko ameze. Yaravuze ati, igihe nongeraga gucikwa nkikinisha byarambabaje cyane, natekereje ko Imana itazigera imbabarira ibyo nakoze, no gusenga byarananiye. Rero reka nkubwire, niba nawe ari uko bimeze, wicike intege, wibuke icyo nakubwiye. Umuco wo kumenya kwifata abantu barawugaragaje n'abari munsi yawe. Icyo ugomba kwirinda ni ukwirinda ibintu bituma ugira irari ry'ibitsina kugira ngo ubashe kugera kuri iyo ntego. Kandi humura, amazi ntararenga inkombe. Niyo mpamvu uri aha ngaha, nuko amazi atararenga inkombe. Uri kuri Shine with Scripture, amazi ntararenga inkombe. Hari abantu benshi, abato n'abakuze, bacitse ku ngeso yo kwikinisha. Nawe rero wabishobora. Hari igihe uyu munsi wumva umutima nta muri kugucira urubanza. Hari abantu bigeze kugira akamenyero ko kwikinisha, nk'abo ngabo twavuze mu ngero zitandukanye. Kandi kimwe mu bintu bibaranga ni ukugira umutima nta mu bacira urubanza. Nawe bishobora kuba urukungu uko bimeze. Icyakora kubabara mu buryo buhuje n'ibyo Imana ishaka nicyo kintu ukeneye, kandi bishobora kuguha imbaraga zo gucika kuri iyo ngeso. Abakorinto ba kabiri igice cya 7:11, harambure turebe. Nubwo ibyo bikubabaza, ntukababare kuko wumva bidakwiriye gusa, ahubwo ujye ubabara mu buryo buhuje n'uko Imana ishaka. Abakorinto ba kabiri igice cya 7:11, icyo cyanditswe kera kiragira kiti,
dore icyo kubabara kwanyu mu buryo buhuje n'ibyo Imana ishaka byagezeho, byatumye murushaho kugira umwete, byatumye mwivanaho umugayo, byatumye mugira uburakari n'ubwoba, kandi mugira icyifuzo gikomeye cyo kwihana, mugira ishyaka, byatumye mukosora amakosa. Kuri iyo ngingo mwagaragaje mu buryo bwose ko muri indakemwa. Nibyo ujya ubabazwa n'icyo kintu, ariko bituma urushaho kugira umwete, wivaneho umugayo, ugira uburakari n'ubwoba, kandi ugira icyifuzo gikomeye cyo kwihana, ugira ishyaka, bituma ukosora ayo makosa. Jya uzirikana ko nanone kwicira urubanza birenze urugero, ibyo bintu nta kintu byagufasha rwose. Ibyo bishobora kurushaho gutuma ibintu birushaho kuba bibi. Nibyicira urubanza ariko mu rugero, kandi ubabazwe n'ibyo bintu mu buryo bwo kugira ikintu ukosora, apana kubabazwa nabyo gusa. Mu migani igice cya 24 umurongo wa 10 harambure tuhasome, uzirikane iki kintu ntukakibagirwe. Imigani igice cya 24 umurongo wa 10. Haravuga ngo nucika intege ku munsi w'amakuba, imbaraga zawe zizaba nke. Nucika intege ku munsi w'amakuba, imbaraga zawe zizaba nke. Uramenye, ntugacika intege mu gihe uri mu rugamba ngo gucika kuri iyo ngeso. Ugerageza gukora ibintu mu buryo bushyize mu gaciro. Kwikinisha burya ni kimwe mu bikorwa by'umwanda, bishobora gutuma uba imbata y'ibyifuzo binyuranye hamwe n'ibinezeza, kandi kwikinisha burya byorora ingeso mbi. Ariko nanone kwikinisha ntabwo ari ubwiyandarike bw'akahebwe, urugero mu busambanyi. Ntabwo kwikinisha ari ubwiyandarike bw'akahebwe, urugero mu busambanyi. Niba ufite ikibazo cyo kwikinisha, ntukwiriye kumva ko wakoze icyaha utababarirwa. Niyo mpamvu uri ahangaha. Icy'ingenzi ni ukurwanya iryo rari rikurimo, kandi ugakomeza kurwana iyo ntambara. Kanongere nsubiremo iki kintu. Icy'ingenzi ni ukurwanya iryo rari rikurimo, kandi ugakomeza kurwana iyo ntambara kugeza igihe izarangirira. Ni ukwiyemeza kabisa. Iyo ucitswe ukongera ukikinisha, wumva ucitse intege, ariko ibyo ntibikubaho. Uzazirikana aya magambo agaragara mu migani igice cya 24 umurongo 16. Haravuga ngo kuko nubwo umukiranutsi yagwa karindwi, azongera ahaguruke nta kabuza, ariko ababi bazasitazwa n'ibyago. Kuba hari igihe ujya ucika ukongera kwikinisha ntibivuze ko uri umunyabyaha, kandi rwose ibyo ntibikaguca intege. Ujye wigenzura, umenye neza icyatumye ucikwa, wirinde gukora ikintu cyatuma wongera kwikinisha. Ni ukuvuga ngo iki uzahura nacyo mu gihe uzaba uri gucika kuri iyi ngeso. Ntabwo uzayicikaho ngo ugende gutyo gusa. Reka. Hari igihe uzajya ucikwa ukabikora, kuko rega wabimazemo igihe kirekire. Ntabwo byagenda gutyo gusa, ni ikintu kigenda gahoro gahoro. Wowe umuntu ukuntu acika ku itabi, ntabwo avuga ngo bisa n'icikaho ako kanya. Oya, ni gahoro gahoro. Niba yanywaga amapaki abiri akagenda akuraho rimwe, uzageza igihe aricikeho burundu. Nawe rero bishobora kuzakubaho ukajya ucikwa rimwe na rimwe. Gusa nk'uko tubibonye, nubwo umukiranutsi yagwa karindwi, azongera ahaguruke nta kabuza. Nucika ukongera ukabikora, ntibivuze ko uri umunyabyaha. Ntugacike intege, ahubwo ujye wigenzura, none umenye neza icyatumye ucikwa. Niba ari filime warebye, niba ari abantu mwari kumwe batumye utekereza kuri ibyo bintu bigatuma utakwikinisha, niba ari n'ibindi nk'ibyo, kugira ngo wirinde gukora ikintu cyatuma wongera gukinisha. Ushobora kuba warabitewe n'ibi ngibi mu gihe cyashize, ibi akaba ariho wenda wagize uburangare bigatuma ugira ibi byose jya ubireba, urebe ushyire mu gaciro. Jya ufata akanya utekereze ku rukundo rw'Imana n'imbabazi zayo.
Dawidi umwanditsi wa Zaburi nawe yajyaga agira intege nke, ariko reba ikintu yanditse muri Zaburi 103 umurongo wa 13 na 14. Zaburi 103 umurongo wa 13 na 14. Icyo cyanditswe kera kiravuga ngo nk'uko se w'abana bagirira imbabazi niko Yehova yagiriye imbabazi abamutinya, kuko azi neza uko turemwe akibuka ko turi umukungugu. Yehova azirikana ko tudatunganye kandi aba yiteguye kutubabarira. Zaburi ya 86 umurongo wa 5 haravuga ngo Yehova uri mwiza kandi witeguye kubabarira, ineza y'urukundo ugaragariza abakwambaza bose ni nyinshi. Icyakora nubwo ibyo byose bimeze gutyo, yifuza ko dushyiraho akacu kugira ngo tugire icyo duhindura. Dore rero intambwe watera kugira ngo ucike ku ngeso yo kwikinisha. Intambwe ya mbere, suzuma neza uko widagadura. Ese filime n'ibiganiro byo kuri televiziyo ureba cyangwa imiyoboro yo kuri interineti ufungura bishobora gutuma ugira irari ry'ibitsina? Reba Instagram yawe, abantu following, reba abakobwa b'ibibuno cyangwa bambara imyenda iri sexy. Ese niba abamodo bagenda bambaye ubusa? Ese filime ureba zirimo bene ibyo bintu? Imbuga nkoranyambaga usura nibyo uba wishakira? Uko ugenda ureba ibyo bintu ni nako bagenda bakuzanira byinshi bisa n'ibyo ukunda kureba. Niba ibyo bintu bishobora gutuma ugira irari ry'ibitsina, ndakurahiye nutabicikaho ntabwo uzacika ku ngeso yo kwikinisha. Jya uba nk'umwanditsi wa Zaburi muri Zaburi 119 umurongo wa 37. Nawe ujye ubwira Imana aya magambo. Zaburi 119 umurongo wa 37 ngo utuma amaso yanjye yikomereza atareba ibitagira umumaro, urindire ubuzima bwanjye mu nzira yawe. Ibintu bitagufitiye akamaro ujye ugenda, ntukirirwe ubitekerezaho cyangwa ngo ubirebeho. Uko widagadura rero bizagira uruhare mu gutuma ucika ku ngeso yo kwikinisha. Shyiramo akabaraga usuzume ibijyanye n'ukuntu widagadura. Icya kabiri, intambwe ya kabiri, gerageza gutekereza ku bindi bintu. Umukristo witwa William yatanze inama nziza, aravuga ngo mbere y'uko uryama jya usoma ingingo ishingiye kuri Bibiliya. Ni iby'ingenzi ko igitekerezo cyawe cya nyuma cy'uwo munsi kiba gishingiye kuri Bibiliya. Rwose iyo ubwonko bwacu ukuntu bukoze, iyo ukuyemo ibintu ntubisimbuze ibindi, hazamo ibintu bibonye ko hari umwanya bikaza bigaturamo, biturutse aho hose nyine bitagufitiye akamaro. Niyo mpamvu nawe niba ibyo bitekerezo byo kwikinisha ubikuye mu bwonko bwawe, urabisimbuza iki ko ari cyo kibazo? Jya ubisimbuza ibintu byiza, nko mu gihe ugiye kuryama usoma umurongo w'ibyanditswe ndetse n'ibindi. Mu Bafilipi igice cya 4 umurongo wa 8 haravuga ngo ahasigaye rero bavandimwe, iby'ukuri byose, ibikwiriye gufatana mu buremere byose, ibikiranuka byose, ibiboneye byose, ibikwiriye gukundwa byose, bivugwa neza byose, ingeso nziza zose n'ibishimwa byose, ibyo aba ari byo mutekerezaho. Jya ureba ibintu bikwiriye gufatana mu buremere, ibikiranuka, ibiboneye, ibikundwa byose, ibivugwa neza byose, ingeso nziza byose n'ibishimwa byose, ibyo aba ari byo ukomeza gutekereza. Uzabikura he? Hano kuri Shine with Scripture tuvuga ibintu byinshi. Ushobora kujya ufungura ukumva. Nanone hari Bibiliya ushobora gusoma, sibyo? Hari ibyo byose bishobora kugufasha gusimbuza bya bintu bibi watekerezaga, ukabisimbuza ibyiza. Ubwonko bwawe bukarushaho gukora neza, bukarushaho kugira umucyo uturuka ku Mana. Intambwe ya gatatu, gira umuntu ubwira ikibazo ufite. Uriya kugira isoni bishobora gutuma utagira ubwira ikibazo ufite, nyamara ukimubwiye byagufasha gucika kuri iyo ngeso. Ibyo nibyo byabaye ku
umukristo witwa David uvugwa muri iyi ngingo yaravuze ati nabiganireho na papa twiherereye ntabwo nzibagirwa uko yanshubije yaramwenyuye maze arambwira ati mwana wa uranshimishije rwose yari azi neza imbaraga byansabye kugira ngo mbashe kubimubwira ayo niyo magambo nari nkeneye kumva kugira ngo ngarure agatege kandi niyemeze gucika kuri iyo ngeso nanone papa yanyeretse imirongo mike yo muri Bibiliya amfasha kubona ko ntarenze igaruriro yanyeretse n'indi mirongo kugira ngo nyumvishe neza ububi bw'iyo ngeso yarambwiye ngo ngende ngerageze kumara igihe runaka ntongeye kubikora hanyuma tuzongera tubiganireho yarambwiye ati nuramuka wongeye gucikwa ntuzacike intege ahubwo uzongere wiyemeze kumara igihe kirekire utongeye kwikinisha none se ni uwuhe mwanzuro David yagezeho yaravuze ati kuba hari umuntu wari uzi ikibazo ufite kandi akamfasha byanteye inkunga cyane nawe ushobora kugira umuntu ubwira ikibazo ufite hari ikindi kintu biguha urumva wari ugiye kurwana n'ikintu uri wenyine ariko iyo ugize undi muntu ukibwira turi wa muntu ariko uzagenda ngo nawe ukibwira abandi sibyo ushobora kukibwira nk'umubyeyi wisanzuraho ushobora kukibwira undi muntu mukuru akenshi biba byiza iyo ari umuntu mukuru cyangwa nubwo yaba muto ariko akaba ari umuntu wemera uguha kubera icyitegererezo aba ashobora kugufasha noneho ntabwo uba ukiri wenyine uwo ufite noneho n'ugukurikirana akakubaza uko umeze kandi nawe ntiwivovotere kongera kuganira nawe kuri icyo kintu cyane kubona ukimubwiye noneho akiyemeza kugufasha no kukwitaho kugira ngo ubashe kureka icyo kintu aho kiva kikagera sibyo iyo imbaraga ziba zibaye izababiri rero urumva nta kibazo kindi uba ugifite icyo gihe rwose mu Rwanda nacyo kandi bigakunda iki twasuzumaga ababibure twari turi kumwe twabonye ko kwikinisha ni bibi kubera ko byongera irari ry'ibitsina aho kugira ngo birigabanye kandi ibyo bishobora gutuma wishora mu mibonano mpuzabitsina nyamara tuzi ko Imana itubwira ngo umuhungu ubusambanyi mu Bakolosayi igice cya 3:5 hagaragaza ko ugomba kwica ingingo z'umubiri wawe kubirebana n'irari ry'ibitsina twabonye ko kwikinisha bituma umuntu agira akamenyero ko kwita ku nyungu ze gusa kuko iyo umuntu yikinisha aba yatwawe n'uburyo yumva umubiri wuguwe neza bigatuma rero agira ingeso y'ubwikunde bukabije none kwikinisha bituma umuntu abona abo badahuje igitsina nk'ibikinisho bye akoresha hazira ry'ibitsina aho kubabona nk'abafatanya ibikorwa ababona nk'ibikinisho nanone twabonye ko kwikinisha bituma umuntu arangwa n'ubwikunde kandi ibyo bituma atanyurwa n'imibonano mpuzabitsina mu gihe azaba yarashatse iyo umuntu yikinisha aba akora igikorwa kibi cyane ku bwonko kuko aba ari gutuma neurons zo mu bwonko zikora short circuit kuko si uko Imana yabiteganyije ni ukuri ibi bintu bigira ingaruka ku mutwe ni bibi cyane kandi ubwonko murabizi buri compliqué buragoye n'abahanga ntibarasobanukirwa neza ukuntu ubwonko bukora ubwonko buragoye rwose wituma rero ibintu birushaho kuba bibi kubera ko ibyo bintu wabigarurira he mu Batesalonike babiri igice cya 4 umurongo wa 4 n'uwa 5 ihatire kugira umuco wo kwifata kimwe mu bintu byatuma ugira umuco wo kwifata ni ukubanza kumva ko wabishobora kubera ko Imana yabigusabye niyo yakuremye kimwe mu bintu byagufasha kugira umuco wo kwifata nanone ni ukwirinda ibintu bishobora gutuma uhangana n'irari ry'ibitsina ibyo ureba abantu muba muri kumwe ndetse n'ibindi nk'uko byavuzwe mu Migani igice cya 5 umurongo w'8 ndetse n'uw'9 nanone tubonye ko ugomba kugerageza gushyira mu gaciro uzahura n'ibizazane kugira ngo usohoke muri iyo ntuza muri iyo ngeso ariko nanone jya uzirikana ko amazi atararenga inkombe kwikinisha nibyo ni bibi ariko nanone ntabwo ari ingeso y'ubwiyandarike bw'akaga urugero nk'ubusambanyi ubwo rero ushobora gusohoka nubwo uzacika intege cyangwa ukajya ubisubiramo rimwe na rimwe ntuzacika intege umukiranutsi ashobora kuruhuka akarindwi ariko buri gihe arahaguruka nk'uko twabibonye mu Migani igice cya 24 umurongo wa 16 nanone hari intambwe eshatu twabonye ushobora gutera intambwe ya mbere
suzuma neza uko widagadura. Ibiganiro ureba kuri televiziyo, imiyoboro ya internet ufungura, reba niba bidatuma ugira irari ry'ibitsina. Icya kabiri, gerageza gutekereza ku bindi bintu. Ibyo bintu ukuye mu bwonko bisimbuza ibintu byiza. Ibyo bintu ni ibiki? Abafilipi igice cya 4:8. Niba utakibuka ukuntu havuga, subiza video inyuma cyangwa urambura Bibiliya urebe ukuntu havuga. Nanone ikintu tubonye cya nyuma, igira umuntu ubwira ikibazo ufite. Icyo gihe ntabwo uzaba ugihanganye n'ikibazo uri umwe, ahubwo uzahangana n'icyo kibazo muri babiri. Ureka gukurikirane akwiteho, bityo ubashe koko guhangana n'ingeso yo kwikinisha. Muri Timoteyo wa kabiri igice cya 2:22 haravuga ngo nuko rero ujye wumva irari rya gisore aho gukurikira gukiranuka, kwizera, urukundo n'amahoro, ufatanyije n'abambaza izina ry'umwami bafite umutima ukeye. Ibyo nubikora uzaba ugize neza. Jya usenga mbere y'uko irari rikubana ryinshi. Saba Imana yitwa Yehova. Kabisubiremo, saba Imana yitwa Yehova iguha imbaraga zirenze izisanzwe kugira ngo uhangane n'icyo kigeragezo. Abakorinto wa kabiri igice cya 4:7 hagaragaza ko imbaraga zirenze izisanzwe nizo zituma dusohoza inshingano Imana yaduhaye, kandi umubiri wacu udafite imbaraga zo kubikora. Izo mbaraga rero zirenze izisanzwe nizo uzabona igihe cyose uzazisaba iyo Mana yitwa Yehova ikaziguha. Umuntu wese buriya utazi kwifata, ndagira ngo umenye iki kintu. Umuntu wese utazi kwifata ashobora gukora iby'irari ry'ibitsina afite rimutegetse, ariko umugabo cyangwa umugore uzi kwiyemeza ashobora kwifata igihe ari wenyine. Ubwo bushobozi wibwiyambura urabufite. Ushobora gutegeka iryo rari ry'ibitsina ryawe kandi bitagenda neza. Ubwo bushobozi urabufite, ntukabwiyambure. Andika, bafata hahandi tujya twandika rero. Wandike icyo uzakora kugira ngo udatekereza ibintu bishobora gutuma ugira irari ry'ibitsina. Cya kabiri, wandike aho kugira ngo utegekwe n'irari ry'ibitsina n'icyo uzajya ukora. Cya gatatu, ese hari ikintu wifuza kubaza ababyeyi bawe kuri iyo ngingo? Nacyo cyandike. Ujye uzirikana ko Imana yiteguye kukubabarira igihe cyose uzajya utsikira mu gihe uri kuva muri iyo ngeso. Imana rega niyo yaremye irari ry'ibitsina, kandi niyo yavuze ko ukwiriye kwifata. Kuki Imana ifite icyizere cy'uko wabishobora, ariko wowe ukaba wumva utabishobora? Wabishobora, sibyo? Sara yaravuze ngo kuva nacika kuri iyi ngeso nagize umutima nama utancira urubanza imbere ya Yehova, kandi nta kintu na kimwe nabinganya. Nawe nucika kuri iyi ngeso uzagira umutima nama utagucira urubanza imbere y'Imana yitwa Yehova. Zirikana iki? Iyo uguye urimo wiruka ntabwo usubira inyuma ngo wongere utangire. Niyo ucitswe rero ukongera kwikinisha, ibyo wagezeho ntabwo biba bipfuye ubusa. Reka nongere nsubiremo iki kintu. Iyo uguye urimo wiruka ntusubira inyuma ngo wongere utangire. Niyo ucitswe ukongera kwikinisha, ibyo wagezeho ntibiba bipfuye ubusa. Ababibure mwakoze cyane. Wibuke ko wenda hari ikindi kintu dushobora kuba tutavuze ukaba wumva cyafasha ababibure bagenzi bawe gucika ku ngeso yo kwikinisha. Gishyire muri comment uvuge n'ukuntu cyashyirwa mu bikorwa. Niba iki kiganiro kigushimishije kora like, ariko nanone niba ubona hari uwo cyafasha ushobora kukimusangiza. Jya wibuka iki kintu. Iyo uguye urimo wiruka ntusubire inyuma ngo wongere utangire. Niyo ucitswe ukongera kwikinisha, ibyo wagezeho ntibiba bipfuye ubusa. Komeza ushyireho imbaraga urwane iyo ntambara. Kora subscribe aho hasi, ndaje twikomereze n'ibindi biganiro.